Bwa mbere, ikintu namubwira bwa mbere ni ugukata kontaki, moto ikaba iratse, ukazinga stade, kuko utazinze stade ntabwo parking yavamo. Warangiza ugakuramo parking. Ukimara gukata kontaki, haba harimo biri hano muri normal. Normal, ubwo twe abantu bakunda kubyita ngo ni vitesse ya kabiri. Niyo vitesse nyine iringana ubundi dukunda gukoresha cyane. Yego, nibyo, izi moto za Cipro ni moto nziza cyane kandi zishobora kuba zifite imbaraga nyinshi cyane zo kuba zagenda ibirometero byinshi cyane. Abaziguze rero ntabwo birahira, kuko izi moto zifite ubuhangange. Moto bita Cipro ni moto nziza cyane yagiranye amasezerano n'igihugu cy'u Rwanda y'uko izi moto zaba iza mbere mu gukora muri iki gihugu. Rero izi moto rero zikaba zifite ubudahangange bwo kuba zabika umuriro mwinshi cyane, zikaba zagenda ibirometero. Ni nyuma y'aho zishaka kuba zagera mu ntara ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye, izi moto zikagenda zihagera. Moto bita Cipro ni moto nziza cyane. Mutugane, n'ahandi hantu dukorera ni Kicukiro, hano kuri sitasiyo. Abaziguze ntabwo birahira, kuko turi muri promotion. Waba ushaka moto nziza cyane, ngwino bahamagare kuri iyi nimero ureba kuri screen yawe, ubundi bagufashe baguhe moto nziza cyane ya 1.5 miliyoni. Nta handi rero wasanga moto nziza, ni kuri Cipro. Iyo nimero ureba kuri screen yihamagare. Bakorera Kicukiro kuri sitasiyo. Bagane bagufashe baguhe moto nziza cyane. Murakoze cyane. Mutegereze muri ibintu bigiye kuba. Reka abantu ugiye kubagwa gitumo, mutegereze murebe. Abantu basigaye basambanira mu mashyamba. Rero niyo mpamvu mvuze ati nze mbagwe gitumo, wirebere, urebe ibintu biri kubera hano. Wowe guma ku murongo, wowe guma ku murongo, guma ku murongo uze urebe. Nababonye bari mwaho hepfo mu ishyamba, nababonye. Wowe guma ku murongo uze wirebere. Ngenda ndakomeza kugenda mbakurikiranye paka mbakurikire. Dore ngabo iyo barenga aho hirya, ngaba ariya ni umukobwa n'umuhungu. Reka sinzi ibyo barimo. Umva, we guma ku murongo uze urebe, guma ku murongo uze urebe. Umva, ndahita ikintu mpita nkora, reka ndahita mbarenza ingata, ndahita mbarenza ingata. Ewana, ndahita mbarenza ingata, uze wirebera ibintu bigiye kuba. Yewe, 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 mbega mbega! Dore ngabo mutwombate bawitonze, uze urebe. Itonze mbagwe gitumo. Wowe gumaho, uriteguye kureba? Yewe, reba ko narimo gusunika sha, reba, ndebera. Ye baba we, umva, baguye gitumo, mbaguye gitumo. Wowe ndaje uze urebe, nze mbanze nze ndebe. Ba witonze, nze mbanze. Reka tubanze twamamaze, reka tubanze twamamaze. Bwa mbere, ikintu namubwira bwa mbere ni ugukata kontaki, moto ikaba iratse, ukazinga stade, kuko utazinze stade ntabwo parking yavamo. Warangiza ugakuramo parking. Ukimara gukata kontaki, haba harimo biri hano muri normal. Normal, ubwo twe abantu bakunda kubyita ngo ni vitesse ya kabiri. Niyo vitesse nyine iringana ubundi dukunda gukoresha cyane. Yego, nibyo, izi moto za Cipro ni moto nziza cyane kandi zishobora kuba zifite imbaraga nyinshi cyane zo kuba zagenda ibirometero byinshi cyane. Abaziguze rero ntabwo birahira, kuko izi moto zifite ubuhangange. Moto bita Cipro ni moto nziza cyane yagiranye amasezerano n'igihugu cy'u Rwanda y'uko izi moto zaba iza mbere mu gukora muri iki gihugu. Rero izi moto rero zikaba zifite ubudahangange bwo kuba zabika umuriro mwinshi cyane, zikaba zagenda ibirometero. Ni nyuma y'aho zishaka kuba zagera mu ntara ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye, izi moto zikagenda zihagera. Moto bita Cipro ni moto nziza cyane. Mutugane, n'ahandi hantu dukorera ni Kicukiro, hano kuri sitasiyo. Abaziguze ntabwo birahira, kuko turi muri promotion. Waba ushaka moto nziza cyane, ngwino bahamagare kuri iyi nimero ureba kuri screen yawe, ubundi bagufashe baguhe moto nziza cyane ya 1.5 miliyoni. Nta handi rero wasanga moto nziza, ni kuri Sipiro. Iyo nimero ureba kuri screen yihamagare, bakorera Kicukiro kuri sitasiyo, bagane bagufashe baguhe moto nziza cyane. Murakoze cyane.